Nibwo batangiye guhindukira, noneho bari gukurikira umupira, noneho uri kugana mu izamu, nibwo byatangiraga kugaragara yuko nibura umuntu abasha kubona ko ari hors-jeu. Hors-jeu aho yabarwaga ni uko Baka yarekuye umupira, Yunusi ari mu izamu, kandi mu bigaragara ntuze na linesman uyu nguyu ubona ko yabibonaga, ubona ko ni action yakurikiranye uko yatangiye. Ngira ngo wenda no ku mashusho turanabibona geste afite. Mugane wa Aime. Geste iriya afite. Ballon ko ishobora kuba yaciye ku ruhande itasimbutse. Oya, gusa ikigaragara cyo Muvoma ariko yanakoze- ikigaragara Muvoma yakoraga yabangamiraga Kimenyi. Bo, ariko yaciye ku ruhande hazamo indi story. Nandi story. Yayisimbutse, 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 biragaragara. Ballon yayisimbutse. Run offside. Ku kaguru k'ibumoso yayisimbutse. No, sasa ikintu, bon, geste njye ntakunze cyane. Njye Nibyo. ndi gukunda cyane Abahungu ba umusifuzi. APR bari bari déterminé cyane, bavuga bati wenda ntabwo twishimiye ibibaye. Ni mbere yuko tuza kuri video za match ya Rayon Ihuye Sport. kandi ubwo nabyo mu kanya Abantu, hagiye Huye.